My story. My voice. Mu byukuri iyi magazine iranshimishije cyane kuko hari indi ntera bituzamuyemo. My voice. Tuganire ku buzima bw'imyororokere. By'umwihariko umwangavu wo mu myaka 10 kugeza kuri 19 ahura n'ibibazo byinshi kuko abagabo n'abahungu baba bamwifuza mu rwego rwo kumwishimishaho kandi bikarangira bamwangirije ubuzima nyuma yo guterwa inda akiri muto. Kenshi na kenshi twabaga dufite imbogamizi z'aho twatangira amakuru cyangwa se ibibazo byacu ku buzima bw'imyororokere, ariko iyo twishimiye ino magazine yasohotse ikazaba igiye kudufasha no kwigisha bagenzi bacu ku byo twabashije kumenya ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. By'umwihariko nkaba nshimira Save Generation yampaye cyangwa se yanteje intambwe yo gusangiza ubumenyi ku buzima bw'imyororokere nkabugeza ku bandi. Tuganire ku buzima bw'imyororokere.